kunkunda. Execute what you say. Bivane mu magambo bishyire mu bikorwa. Niba kunkunda. Mfite indirimbo nshyashya yitwa Garagaza. Ni indirimbo natangiye gutekereza kuba nayikoraho hashize umwaka n'igice gutyo. Nibwo nafashe ndavuga nti ndashaka gukora indirimbo na papa kandi aka kantu niko nzakoresha. Mbese ide yayo nibwo nayibonye. Ariko byari bihereye ku kuba nari navuganye na mukuru wanjye anyungura igitekerezo cyo kuba nakorana na papa, kuko we niwe n'ubundi uzi papa kabisa akiri mu muziki akiri umujene. Njye we n'imfura arambwira ati rero papa azi gucuranga, musabye mugakorana byaba ari sawa. Negera papa umunsi umwe turi kujaminga acuranga akantu kari blues, agacuranga muri blues kuko aho arambwira ko kera bakoraga indirimbo z'ama blues, mbese niyo njyana yabo yarigezweho. Hanyuma arakancurangira numva ni keza. Ariko nkumva nagashyiramo wenda flavor iri moderne y'iki gihe kandi nako ntigahinduke, hanyuma bikabyara ikintu kimwe kandi cyiza. Nkomeza kujya mbitekerezaho, nakageragejeho ama beat nk'atanu atandukanye ariko nkumva ntago biraba neza uko mbishaka. Ejo bundi hashize nk'amezi nk'abiri atatu nibwo idea yanje mu mutwe. Kano kantu kakora kuko nari mfite record mpora nkumva, ndavuga nti aka kantu kajya muri iyi beat igenda nka gutya, nkaririmbamo nka gutya, mbese ni kwa inspiration ziza kwa. Hanyuma mpita ngenda mbwira papa nti sasa nanone nabonye ide, fasha. Cya gitekerezo nagize umwaka ushize n'igice ushize ubu noneho ndatekereza ko dushobora kukimplementinga tukagishyira mu bikorwa. Arambwira ati zana twumve. Arambwira ati twumve amagambo washyize muri iyo ndirimbo yawe wanditse. Ndamwumvisha kuko nari mbizi ko ari papa, nagombaga kugira uko nyandika gutandukanye n'uko nsanzwe nandika izindi, kandi nanjye mu by'ukuri numvaga nshaka iba ari indirimbo itandukanye. Hanyuma ndamwumvisha, hanyuma nyimwumvishije aravuga ati wow, I'm impressed. Iyi ngiyi kabisa ndumva ari sawa. Kuko n'ubundi noneho nari nagendeye ku bintu kuri commentaire njya numva atera ku ndirimbo dukora zose abahanzi muri rusange, noneho cyane cyane nanjye kuko iyo nkoze indirimbo kenshi ndayimuhereza nkamubwira nti papa urayumva gute. Rero nagendeye kuri commentaire ajya ampereza ku ndirimbo zanjye iz'abandi bahanzi, ndavuga nti noneho reka nkore indirimbo ntavuye mu murongo wanjye w'uburyo nkora, kandi noneho ishobora gufitinga mu myumvire ya buri muntu. Turagenda rero kuri mikro, papa akajya mubona nyine ari ku recordinga. Bwari ubwanjye bwa mbere mbonye papa ari ku recordinga, rero byari ibintu byataye. Turakora agerageza nyine n'ubundi kubana natwe muri mode ya bien, cyane ko n'indirimbo ifite ukuntu ifite groove ya sawa ibashyira hamwe. Turakora mpaka kabisa indirimbo irangiye. Ndamubwira nti asansan mesheje umugisha. Kukubwira ko papa wanjye ari role model wanjye byatewe n'uko nkanjye ndi umwana, iyo ndi gukura nakundaga kubona papa ari gucuranga. Ari gucuranga harmonica, nkumva kwanza ni byiza, ndi kubikunda. Icya kabiri kumubona nkabona ubundi uri gucuranga hari ukuntu feeling, aya hari feeling uba ufite. Noneho yo igaragara no ku maso umuntu akureba akayibona. Nkabona ni ikintu cyiza byataye. Ariko jyewe icyo gihe nkaba nikundira ibindi bitari umuziki. Nikundiraga umupira. Abandi bana. Hanyuma ukomeza kumubona acuranga nkumva biraryoshye, noneho bikubitaniraho n'uko nanjye mbikoze nkabona abantu barabikunze.
wanjye ntigeze aba umunyamuziki uri professional, niyo mpamvu nta n'indirimbo afite yigeze ashyira hanze cyangwa iki. Ariko mu gihe kiwe n'abandi basore bajyaga bacuranga, bafite amafoto bari gucuranga, bafite utudiyo dutoya babaga barafashe bacuranga, rero utwo twose nitwo nagiye mbona nkavuganya nawe njyewe reka mbigire professional. Oh yeah, I love you isn't I love you, no. You love me, you got to show me, yeah. Do show, show. Yeah, yeah, yeah. Urugendo mfite kujya muri Belgique rurahari. Hari abanyarwanda benshi, community, hanyuma n'abo muri East Africa n'abandi bose baba bagiye bakunda umuziki wawe, hanyuma bifuje ko tubana mu gitaramo bateguye barantumira. Nanjye nishimira kujya kubataramira. Igitaramo rero kiri ku itariki 16 z'ukwa karindwi 2018, kizabera Birmingham Palace. Ubu ngubu imyiteguro ngeze kure, nanakubwira ko kabisa ndi kwitegura kubahereza show nziza, kuko ni ikintu cyiza kubona abantu bagukunda batarakubona. Noneho mpora mvuga ko ngiye ariyo moment ya mbere nkunda muri cycle y'umuziki wose, mbese kuva muri studio y'iki, iyo ndi imbere y'abantu bakunda umuziki wanjye nkabona barawishimiye, nanjye nkora uko nshoboye nkabahereza umuziki mwiza w'umwimerere. Rero I can't wait, ntabwo mbese ndumva nshaka ko icyo gihe kigera kabisa, tuga having a good time, tukaririmbana, nkabahereza ibyo nabateguriye. Ya ni nzahaguruka mu Rwanda ku itariki 9, hanyuma konseri iwe kuri 16, ndumva bizagenda neza cyane.